بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم دوكم من الكري حديثي من امتلتنا قتلنا مجتب رياض الصالحين يتوشى الإمام النووي رحمه الله عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني رواه الترمذي يحديث يفوي كوري أبي يعلى شداد من أوس الله من الشيمري يفوز كن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم يفوز جلتي من يبقينجي نوا وندو باشا كوي باروريرا أكانا كوري بيزا مفاشا نيما يغفا نهو تجرب جينجي نوا وندو كوري تشيريرا ليومو تيماوي مزاقا هوراي فوزا يوكيمانا يا مقرر بجو يفوزا حديث يكيرنا ترمذي يحديث ويمان محمد صلى الله عليه وسلم ومعنى ترحمه الله الله مجرر موي ييزا يمرو يمرجان وجاني نو kwit kwa rarika kumbibi zimana. Mubijanye, nuguhori jechosu umonu hitu kwa rarika kumbibi zimana, harima guhora umonu abaruriru umutima we. Akana kuri bizamufasha nyuma yo gupfa. Ibi ni mubijanye no kuteganya ubuzima bwiza bwa nyuma yo gupfa. Alkayis, umunyabwenge, utekereza neza, ufite ubwenge bukora neza, igihe cyose ahora yibarurira. Ibi ni kuri guhuye n'imvugo ya Umar, ivuga iti, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu mubarurira imitima yanyu mbere yuko mubarurirwa mbere yuko imana ibabarurira ku munsi w'imeruka mu bwanyu mwibarurire umunyabwenge rera hora igihe cyose abarurira umutima we akareba ibyo akora akawubarurira mbere yuko imana izakubarurira akanahora ateganya ibizamufasha nyuma y'urupfu ariko utagira ubwenge we igihe cyose ahora yikorera ibyo ashaka agahora kurikira amaranga mutima ye agahora nakekera Imana ibyiza gusa avuga ati Imana inkorera ibyiza ari byashaka gusa no kuvuga ati wigiye cyose ahora ashaka ibyiza ku mana ariko ntacyo akora na gita Imana mu byo musaba gukora iryo ni itandukano urindi twiga muri hadithi y'abantu bagera kuri babiri umunyabwenge n'umuntu udagira ubwenge umunyabwenge ahora barurira umutima akora ibizamufasha nyuma y'urupfu ariko utagira ubwenge igihe cyose wagomera Imana agahora ahubwo akekera Imana ibyiza wahora agomera Imana aho ahubwo agahora yifuza ko Imana imukorera ibyo ashaka gusa ariko we nta na kimwe akora mu by'Imana agize gute yamutegetse walidhalika rere hadithi ratwigisha kwitwararika ku mbibi z'Imana ni nako kugira ubwenge ndetse no guteganya ibizatugirira akamaro nyuma yo gupfa ejo bundi rende kwigisha abantu ndababwira ati ubuzima tubaho nyuma yo gupfa nibwo burebure kuruta ubwo tubaho hano hejuru y'isi umuntu ashaka gupfa afite imyaka 40-50 ariko akajya mumva hagashira imyaka 1000 ari mumva umunyabwenge rero nuhora ateganyiriza bwa buzima bwo munsi itaka kuko nibwo burebure wala al-akhiratu khairun wa abqa imerukani nziza ni nayo izahoraho wala al-akhiratu khairun laka min al-ula imerukani nayo nziza kurutisi inwa imana rero sallallahu alayhi wasallam ati umunyabwenge ni wa wundi igihe cyose uhora ubarurira umutima we akanakora ibizamufasha nyuma yo gupfa naho utagira ubwenge we ahora agomera Imana yikorera ibyo idashaka ahubwo ahora yifuza ko Imana ikora ibyo ashaka ibyo we ashaka ahora akurikira amaranga mutima ye ahubwo agahora yifuza ko Imana imukorera ibyo ashaka dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira mu banyabwenge bahora igihe cyose babarurira imitima yabo nyuma mbere yuko babarurirwa bakanahora igihe cyose bakora ibizabafasha nyuma yo gupfa wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam